Ikaze kuri Rubavu Buy and Sell. Iyi ni channel Rubavu Estate. Ukore subscribe kuri iyi channel niba utarabikora. Wowe dusuye bwa mbere, twizera ko turi kubana umunsi ku munsi. Nitwe ba mbere wakorana nabo ushaka ikibanza cyangwa inzu, cyane cyane mu karere ka Rubavu, ukaba ukeneye kubigura cyangwa nawe ubifite ukeneye abakiriya. Ukaba uri kureba iyi video cyangwa se uri kutwumva, umwanya n'uyu, duhamagare cyangwa utwandikire kuri WhatsApp. Ushobora no kudusanga mu karere ka Rubavu aho dukorera mu mujyi wa Gisenyi, hafi na sitasiyo Marine, tukaguha serivisi nziza cyane. Uyu munsi rero twabazaniye deal nziza, igipangu cyiza cyane. Ni igipangu gikora ku mihanda ibiri, ni igipangu kirimo inzu nini ya kadasiteri ifite ibyumba bine, salon, salle à manger, ikagira na douche na toilette ebyiri. Ni igipangu gifite botike, kikagira n'indi nzu inyuma yo gukodesha y'icyumba na salon. Ni ahantu heza cyane cyane mu murenge wa Rubavu, aho bita hamwe n'isoko rya Karukogo, aho neza neza muri iyo santere ishyushye imeze neza cyane. Iki gipangu niho giherereye, ni miliyoni 40 zonyine. Duhamagare kuri nimero zacu. Aha hantu ntibahagutange, ni sure deal, ni sure deal nziza cyane. Iki gipangu ni cyiza, ni cyiza, cyubatse mu kibanza gifite metero 15 kuri 20, ubuso ni 300, ahantu heza cyane. Kiri hafi ya kaburimbo, kuva aho ujya kuri kaburimbo, yaba iburyo yaba ibumoso, hose ni kaburimbo, ni hafi cyane. Ni nk'iminota 2, kuko iyo uri ku nzu uba uri kureba abantu bari gutambuka muri kaburimbo, ni hafi cyane. Niyo mpamvu iki kibanza rwose kirimo n'aya mazu angana gutya, gikora ku mihanda ibiri, kirimo inzu ikomeye imeze neza wahita utuzamo umuryango wawe. Iyi ni sure deal, duhamagare kuri miliyoni 40 wigurire aha hantu ntibahagutange. Metero 15 kuri 20 zubatsemo yano mazu, ahantu heza cyane mu murenge wa Rubavu, muri santere ya Karukogo, hafi n'isoko rya Karukogo, aho ngaho neza, hafi ya kaburimbo neza, kubera ko uhagaze kuri iyi nzu rwose ushobora guhamagara n'ijwi ryawe umuntu kuri kaburimbo, ukaba wamuhamagara akakumva. Urumva ko ikiri ahantu hagendetse kandi hameze neza cyane. Amazi, umuriro, harimo ibigega bibiri by'amazi, parikingi ihagije, ifite salon irimo amakaro, irimo plafond nziza ya languette. Ni ahantu heza rwose ku buryo kuhatuza famille cyangwa se ukahagura ukaba wanahakodesha akakwinjiriza amafaranga, waba ukoze deal nziza cyane. Hamwe na Rubavu Buy and Sell rero twaba tubagezaho cyangwa se tubereyeho kubashakira imari nziza, amazu ari affordable nk'iyi ngiyi, igipangu wagura ejo nawe ukaba wasubiza no ku isoko bakaba bakungura, kandi ibintu bikagenda neza cyane. Ahantu rero ntihagucike, ni heza kandi harahendutse. Igipangu cyuzuye harimo inzu nini nziza cyane, harimo na botike, hakabamo n'indi nzu y'icyumba na salon inyuma n'ibikoni by'iyi nzu, ku muhanda, ahantu harimo ibigega bibiri by'amazi, parikingi ihagije, amakaro, plafond nziza cyane. Iyi deal ntigucike rwose, uduhamagare, ntibahagutange, ni sure deal. Nimero zacu ni 0781175255. Duhamagare cyangwa utwandikire cyangwa udusange Rubavu. Kandi tubibutsa gukora subscribe kuri iyi channel Rubavu Estate niba ukunda ibyo dukora.